Genda usome Zaburi ya 73 igice cya mbere. Umva ukuntu havuga haravuga ngo ni ukuri Imana igirira neza Abisiraheli bafite imitima iboneye. None se ushatse kumbwira kuvuga ko buriya nange Imana yazangirira neza? Ni nawe Imana yakugirira neza nkuko yagiriye Abisiraheli. Ubu ngubu buzahinduka koko? Uyu Imana izakugirira neza ubuzima urimo buzahinduka. Mwene data ugende wizera Imana ushaka ahantu ujye usengera mu rusengero Imana izakugirira neza uzahabona n'inshuti Imana izakugirira neza ariko reka nze ngufasheho gatoya ugende ushaka icyo kurya ugende ugure wenda n'agashati ujye ujya gusenga ku cyumweru wabungiriye neza ujye ujya gusenga ku cyumweru aya yose nayanjye nayawe ayo yose yewe we data we Imana igira neza we data we ungiriye neza yewe data we Imana izaguha umugisha ubundi umuntu usenga ariko hari abantu basenga batajya bagira urukundo barahari ariko ntago ari bose ugende nawe usenga Imana izaguha umugisha Imana izakugira neza gutabari gukure naha ngahuri oya nanjye ngusabiye umugisha Imana izakuhera umugisha wose ubutware Gaho wirirwe wihangane. Murakoze. Eh, stana ari umuntu haryamye wa? Ari umuntu? Eh, ari umuntu. Eh, uyu muntu ra. Dore arasinziriye. Uyu muntu ni muzi. Hewe, hewe. Ufite ibihe bibazo ni muzima bishore kugwari inzara bitwa gute bitwa gute he kanguka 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 ufite ibihe bibazo ufite ibihe bibazo ufite ibihe bibazo mama mfite oh ababyeyi bawe bari he papa wawe ntabwo ufite cyere papa wanjye mfite n'Imana yo mu ijuru imbeshejeho Wewe witwa gute se? Amazina yanjye nitwagera mu ngufa biye. Ko numva ufite ibibazo bikuremereye. Urasenga. Yego. Uzi Imana? Ndasenga ariko nuko mbona nyine ibigeragezo birushaho kuba byinshi. Ubu ndeba nta hantu mfite ho kuba. Nta muntu mfite wangirira neza. Reba n'amavunja yaranyiyeho. Mbese urabona nta mbayeho nabi cyane reba amavunja yaranyishe kugenda birananira nta kurya ndyama ku makarito buri munsi iyo ndyamye ku rugo rw'umuntu bakahansanga barankubita buri munsi nicara njujubya mbese buri munsi ndajujubwa sinjya mbona ndyama ngo nshire n'ibitotsi niyo mpamvu ubonye nari ndyamye hano ku muhanda Imana ya Eliya na Meshake na Ebedonego niyo mana yawe kandi iragukundi kwitayeho niyo mpamvu itumye nyura hangaha sibyo urashonje yego niyo sakoje harimo amata naringuri y'abana banje ariko nawe ugiye mu bare w'abana banje uri umunyamugengo arashonje reka ndamuhe kuri tino na yishiri y'abana sibyo nitwashika mu rugo nabwira umukozi ati kukira fungura fungura ngaho fungura urakoze ashonje shimunda kare ko shaka rukoti tujye mu rugo none wabaye gutya gushika ryari kuva ryari cyagenze gutya narwaye mbese na mama yarantaye nsigara ngenyine ndwara amavunja urabona kugenda byarananiye mbese nabuze ahantu ho kuba habe na gatoya nta hantu mfite ho kuba nararaga ku muhanda niho nagenda wibereye kuko kwa njyewe mfite abandi bana ngo ushire mu bandi bana uhabe bazemera ko ndira ku masahani cyane n'abana banjye noneho uri umubyeyi mwiza cyane kandi Yesu yangiriye neza naramumenye Kende ngo jane mu rugo ngareka aho ruhukira nkambure bino bishwambagara Imana guha umugisha
bareke bayavuge bareke bayavuge uko batazi kimana yagusigarije arabantu benshi cyane bitondekanya bakakuvuga cyane bakanagusebya bakaguharabika bakakwishyiramo cyane ariko umwami mana araje kuteturure bakorwe n'isoni Bareke bayavuge bareke bayavuge kuko batazi kimana yagusigarije arabantu benshi cyane bitondekanya bakakuvuga cyane bakanagusebya bakaguharabika bakakwishyiramo cyane ariko umwami mana araje kuteturure bakorwe n'isoni
siyuko ushoboye byose mwami wanje kandi ntacya kunanira nacyarogoye imigambi yawe mana kuko wowe ukomeye ukabutitse icyo ugambiriye cyose ushirwa ruku gishoje siyuko ushoboye byose mwami wanje kandi ntacya kunanira nacyarogoye imigambi yawe mana kuko ukomeye ukabutinyitse icyo ugambiriye cyose ushirwa ruku gishoje erega kunda gusenga ndetse no kwiyiriza ubusa kuko bitera gutsinda ibigeragezo byose kuko bitera gutsinda ibigeragezo byose ushobora byose kuko warankomeje urandwanirira uransindishiriza unsimbutse imitego ungabira umurimo none ndagushimiye ndetse ndagukoreye nsiyuko ushobora byose kuko warankomeje urandwanirira uransindishiriza unsimbutse imitego ungabira umurimo none ndagushimiye ndetse ndagukoreye erega kunda gusenga ndetse no kwiyiriza ubusa kuko bitera gutsinda ibigeragezo byose Yesu niwe gisubizo cyawe kibibazo murana kandi burya nyuma y'amagambo ubutabazi buraboneka kandi burya nyuma yo kwambara ubusa ubutabazi buraboneka kandi burya nyuma yo kuribwa n'inzara ubutabazi Yesu niwe gisubizo cyawe kibibazo murana kandi burya nyuma y'amagambo ubutabazi buraboneka kandi burya nyuma yo kwambara ubusa ubutabazi buraboneka kandi burya nyuma yo kuribwa n'inzara ubutabazi Erega kunda gusenga ndetse no kwiyiriza ubusa kuko bitera gutsinda ibigeragezo byose kuko bitera gutsinda ibigeragezo byose Erega kunda gusenga ndetse no kwiyiriza ibigeragezo byose kuko bitera gutsinda ibigeragezo byose